Iki hano ubundi mwebwe iwanyu mugira ibipangu? Ntabivuga. Ubundi wowe waje hano kumara iki? Wowe se waje kumara iki? Wose uri kuhakora iki? Ibyo se birakureba? Izo nimba bitandeba wowe birakureba. Ariko kumenya yuko ngewe mba ndi umusirimu. Umusirimu wese, umusirimu wambara gutya ni umusirimu wahera? Tera bubi n'ubugofero. Urabona wambaye nkanjye se? Ariko aho do n'ibirinete bibura, ibirinete ntabwo byacitse, wasaba bitoragura mu myanda. Ako nkamwe mwa bagabo mwe mumufiki. Yewe, yambara akatatata nkubwire. Njyewe abantu basanzwe bahagarariye hano baje kuntonganya. Wakana we, njyewe ubu ngubu ubu ndeba ubu nataye umutwe neza neza. Hari ahantu banangiye umukobwa hano ngo hafi aha ngaha muri ibi bipangu, ariko nabuze aho ari. Ariko rero umva, ndabamubonye nta n'ikintu ngewe twavugana. Ubu ngubu nataye umutwe, ndenda kuwujugunya neza neza. Wataye umutwe, ibyo se ni ibyegege wikoreye? Reka nitaye. Umwana we, uyu iwanyu ari mu bakire, cya gipangu ni ikiwanyu cyangwa sha uri kubesha wirara wari ugihagaze? Bimeze bite sha? Bimeze neza. Kuba amaye se ngo njye guhaha hano hepfo, ubundi urambaza iki? Uyu iwanyu ari mu bakire, cya gipangu ni ikiwanyu cyangwa sha uri kubesha wirara wari ugihagazeho? Ariko sha ni iki iwacu jyenyine? Urabona se njye ntuye nkawe utuye muri dobandi? Ariko abasore muriyemera, urabona waza gutereta umukobwa w'iwacu? Ramutereta se? Aha banza undebe, ariko ndi umusore w'ibogari ufite amatuza, amaboko, ku gagofero kanjye, ku gapira kanjye ka FPR. Ubundi FPR urayizi wowe? Nta nubwo wanayimenya, uracyari akana. Ariko se buretse njyewe wari ugiye no kunyibagiza, sister wawe arahari? Sister wawe arahari? Wowe wari ugiye no kunyibagiza. Ubundi sister wanjye uramubaza iki? Agasore k'amabwa nkawe yakemera FPR? FPR se ninde uri kwirata utayizi, keretse atari umunyarwanda? N'abana twarayimenye. Ariko wakana urasuzugura. Urabona ntari umusore w'ibogari mfite amafaranga ngo sister wawe? Akari uko sister wawe yasa n'ijya umugize aba yabuze n'utuyinite two guhamagara. Ahubwo mbwira nimba hari mukaragu tudesi agura amayinite kugira abashe guhamagara ba batipe. Sha ninjye umugire rega, ndi umusore. Genda wa mbwa we, ndabona usa nka cya kijura giherutse kutwiba ejo bundi. Ahubwo reka njye kugura amavuta, ninsanga uri mu rugo ndakwiba. Ariko wakana ndabona urakasa muto. Ariko ubundi reka maze nkubaze, ko ndi kukubona mu buto, ubundi ni ukuri ntuzaba indaya nka mukuru wawe? Mbi indaya njyewe? Niyo naba indaya ntabwo naza kurara iwawe wanjye. Ariko abana b'iki gihe mwarasaze. Ariko ubundi reka baze nkubaze, ko mbona wikaraga nk'akamarimari kabuze aho kajya? Apu, ahubwo reka njye kureba mukuru wawe ampa amafaranga, ahubwo amafaranga namuhaye ejo bundi arayansubiza uretse sha. Washa, hagarara wa kigabo. Bimeze bite ariko wa mwana? Ubundi reka maze nkubaze, uvuka he? Uturuka he? Iwanyu ni he? Ubundi wararezwe cyangwa? Ahubwo niwe utararezwe. Ubu ubyuka mu gitondo cy'amanywa y'ihangu, wize wikoreshwa ku bipangu by'abandi, uje kureba ubukobwa bw'abandi, toka jya muri dobandi induba. Ariko ubundi byana nkamwe ni wabanteje. Ubundi reka mbanze nkubaze, ninjye wimenyereza abana, ninjye wimenyereza impinja? Sha, ubu nagufata nkita nkudunda nkagukubita hasi nka dendo. Ariko ikibazo ni kimwe sha, bahita bamfunga. Niyo mahirwe ugize, niyo mahirwe ugize sha. Aba nta soni, fata umuntu mukuru nkanjye ngo sha nta n'ubwoba ufiteho. Urasetse ubugabo bw'imbwa nkamwe ngo uraba utakica n'isazi, ngo ugiye wananyica kandi ngenda urutanga. Ariko abana b'iki gihe muraseka. We ngukubise wahita uwera. Ariko se ibiya byana byandogoye biranyibagiwe. Reka njye kwirebera icyuki cyanjye sha. He shot you. Kutangaye wakana. Wakana njyewe ubu ngubu ubu ndeba ubu nataye umutwe neza neza. Hari ahantu bandangiye umukobwa hano ngo hafi aha ngaha muri ibi bipangu, ariko nabuze aho ari. Ariko rero umva ndava ahamubonye nta n'ikintu ngewe twavugana. Ubu ngubu nataye umutwe ndenda kuwujugunya neza neza. Ubu byancanze. Wataye umutwe ibyo se ni degege wikoreye. Reka nitahe. Ariko noneho ngewe byancanze. Se ako uriya mwana ko atari hase ko mbona hari ikintu cy'ikigabo gihari, ubundi bimeze bite? Uri gukora iki hano? Ubundi mwebwe iwanyu mugira ibipangu. Ntabivuga. Ubundi wowe waje hano kumara iki? Wowe se waje kumara iki? Wose uri kuhakora iki? Se birakureba. Izo nimba bitandeba wowe birakureba. Ariko jya umenya yuko ngewe mba ndi umusirimu. Umusirimu wahe se? Umusirimu wambara gutya ni umusirimu wahe? Urabona wambaye nkanjye se? Ariko hakuri do n'ibirinete bibura, ibirinete ntabwo byacitse wasaba bitoragura mu myanda. Abagabo mumupfiki. Yewe yambara ndatakubwira. Yewe abantu basanze nihagarariye hano. Baje kuntonganya. Ase ubundi wewe wavagaye. Wenda uyu nguyu ndabizi karuwa hano. Wewe wavagaye. Wewe ntubizi ngo nkubaza mukuru wawe. Ntubizi. Yewe bahuriye hariya ndagutegereza. Wewe na unyereke uwo mukuru wawe, wewe narinje kureba. Mbese nkawe ubundi urambaza iki? Kutambutsa hano muhanda ugenda, nkawe uranshaka iki? Ubundi se wowe uruwahe? Urambaza ngo ipangu ntago ari iwacu. Mbese ntabwo ukibonye none. Ariko sharika nkubwire. Jewe ubwanjye, njye Dr. Mwana, genda akazi. Uraza kureba umukobwa hano waramubikije se? Ariko sha ubundi mufite mushiki wanyu cyane mufite. Mushiki wacu? Warababyaye se? Mushiki wacu nta mushiki wacu tugira. Ni mwebwe babiri. Ubu tuvuge ngo nimwe twaje kureba. Ariko mama ndapfuye. Ehehe, ngo Dogita Mwami. Usigaye uvura ubwana butoya ukajya kuwukingirana mu nzu. Ngo Dogita Mwami. Iri ni ivuriro se? Uzi ko warwaye mu mutwe. Ni wowe warwaye mu mutwe uza kuvura abantu batageta Mwami. Ishinge wagendanye ziri he se? Ngaho sigarana abana bawe. Njye nari nzi ko uwo mukobwa mukuru niyo njye nari nje kumureba. Waruje gukora iki? Waruje gukora iki? Kumureba. Kureba iki se? Uwuhe se? Wabyaye se? Wabyaye? Abasani. Abasangiye ubusa bitana ibisambo. Ntaribi wagenda ndasigara nyine ndasigara genda. Umva se nubwo muri kubesha ngo nta mushiki wawe ngo nta mukuru wanyu hari umukuru arahari. Mwumbeshe ryabwe kata kuri iki gipangu iki ngiki cy'icyatsi iki ngiki yambwiye ko ari cyatahawe. Wowe ntabwo wambwiye ko ahari se? Ubundi reka nkubaze cyangwa wayobye. Aya ntabwo nayobye rwose. Ni hano ntabwo nayobye. None se urabizi neza? Oya nyine twavuye kuri telefone ambaye ngo ni igipangu cy'icyatsi. Ibipangu by'ibyatsi hano birashareba do. Hano hari ibipangu byinshi. Urabona utayobye. Oya. Ubundi wataye umutwe utoye. Kiriya ni umukara, kiriya ni ubururu, kiriya ni shokora, kiriya ni iki? Igipangu cy'icyatsi dore ngiki. Ikindi ngiki ni. Nose kirabona ari icyatsi. Ni icyatsi nyine. Ariko guta umutwe n'ubwenge kabuta. None se wowe uvukana n'uyu? Ako shawa kigabo wowe uracyari hano. Watashye ukagenda. Mwese washaka kunkubita. Umva mwabana, twebwe twari tuzi ko hano haba umukobwa. Mu gihe ntawe urimo rero, nta n'icyo tubashakaho. Mbese tubashaka iki? Natwe rero Nimugende, nimugende. Namwe mutuve Ntabwo nta muntu azi. Mugende, mugende, mwihute vuba tutazabaho.